y'Abanyamerika ihirikira ku Rwanda kiba gikorwa cyabaye igikorwa giteye isoni, igikorwa kibabaje, nta n'iperereza, nta nagete, nabo ubwabo mu byo bavuze mu itangazo ryabo ntacyo bavuga bashingiraho kugira ngo bavuge yuko ari u Rwanda rwabikoze, ari ingabo z'u Rwanda zabikoze. Iyo ngiyo ni imvugo imaze igihe yarashyizweho na guverinoma ya Congo, aho umuyobozi wose agiye uwo ari we wese guhera kuri perezida wa repubulika kugeza no ku bandi bose byo guhirikira ibintu byose kuri guverinoma y'u Rwanda cyangwa se ku ngabo z'u Rwanda. Ntago rero bisobanutse kuba na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ijya muri uwo murongo uwite avuga ngo ibisasu byarashwe mu nkambi ngo byarashwe n'ingabo z'u Rwanda, nk'aho u Rwanda se rwa rura ibiki mu nkambi. Ibi ngibyo ni ibintu bidasobanutse, cyane cyane yuko hari n'imiryango itandukanye yarangije kugaragaza ikorera hariya muri Congo, hafi y'izo nkambi cyangwa muri izo nkambi, ko ingabo za Congo n'abo bafatanyije ingwa za Lindo FPR, ingabo z'u Burundi, abacancu, abamisomeri bavuye i Burayi, aho muri Sadeke, ko hari ibisasu bya rutura biri mu nkambi bakoresha barasa n'abo barwana nabo. Demo kurinda muvugizo ngira guverinoma y'u Rwanda amatangaza akomeje gucicikana radisirasi honorable Vode Leta Zunze Ubumwe za Amerika zabishinje u Rwanda, umuryango umwe w'Uburayi wo mutangazo basohoye bashyizemo ubwitonzi, ntibavuga yuko ari uruhande runuru rwatebye bisasu, cyakora bamagana kuba ingabo za M23 cyangwa umutwe wa M23 ukomeje kwigira imbere ukagira ibice ufata. SADC umuryango w'ubukungu wa Afurika y'Amajyepfo wo mu itangazo ryabo babishinje M23 ndetse banavuga yuko bagiye guhagurukira kumvisha uwo mutwe bakawurwanya. Mu by'ukuri honorable Vode Wizeyimana, ninde wateye biriya bisasu? Ngingira ngo ati ninde wateye biriya bisasu. Icya mbere ni ukumenya ngo ese urashaka nicaraho i Kigali ntari muri Congo, nta perereza ryabayeho ryakozwe n'abantu bigenga ngo noneho nshingire kuri raporo. Hari abantu b'abahanga bazi iby'intwaro za enquete balistique n'ibindi abantu bashobora gukora, bakavuga bati wenda ibi bisasu byaturutse muri iyi zone, muri izi pozisiyo izi n'izi ziri mu maboko y'ingabo za leta, biri mu maboko se y'umutwe w'inyeshyamba runaka nka M23. Ariko njye ngatekereza yuko ikintu cya mbere nk'uko umuvugizi wa guverinoma bivuze, ngenekereza ko ariyo pista abantu bagomba gukurikira. Hari ibivugwa ngo buriya ngo Abanyamerika ngo bafite za satelite ngo bafite ngo za radari ngo n'ibiki, wari wabona urubanza rufite ibimenyetso rushingira ku bimenyetso byo muri radari cyangwa ku bimenyetso byo muri byo kuvuga ngo satelite zafashe amafoto aha n'aha ngo igihe iki n'iki? Ni ukuvuga ngo byanga bikunda biriya bikorwa ubwabyo bigize ni bimwe mu bigize ibyaha by'intambara, ibyo bita crime de guerre. Kuko iyo urebye ariya masezerano mpuzamahanga ya ni nako ayo matangazo yose avuga ariya mategeko mpuzamahanga wa reka nabyo tubivugeho, ariya mategeko mpuzamahanga yerekeranye n'intambara byo bakunze kwita international humanitarian law, igirwizwe na ya makonvensiyo y'amasezerano ya Geneve yo muri 1949 n'amasezerano yo kuri 12 z'ukwa 8 ariko afite n'imigereka yo muri 77. Ayo ngayo niyo agenda avuga, ayo masezerano ane niyo agenda asobanura uko abari mu mirwano bagomba kwitwara, kurengera abasivile, uko abafatiwe ku rugamba bafatwa, ibibujijwe. Mu bibujijwe rero hari ibyo bita no kuba ngo ibintu bibujijwe bitari objectif militaire, hari le population civile, harimo abasivile, harimo izo nkambi z'impunzi, harimo n'ibyo bita ibindi bintu bavuga bitari objectif militaire, nk'ibikoresho byabo kuba warasa nko ku nyubako z'umuryango w'abibumbye, kurasa imodoka za Croix Rouge, abaganga, ibintu nk'ibyo byose birasobanuye mu mategeko. Ndetse unarebye mu ngingo ya 8 ya ziriya statut zishyiraho ya rukiko mpuzamahanga mpanabyaha na Cour Penale Internationale, bigiye bisobanutse, biragaragara neza, bavugamo ibintu bibujijwe. Ni ukuvuga ko uwabikoze rero abakoze ibyaha by'intambara mu gihe byaba bigaragajwe n'urukiko rubifitiye ububasha. Ariko twe turareba nk'abanyamategeko dushingiye kuri fact, tukavuga tuti ibi bintu ubwabyo bigize ibyaha by'intambara. Hanyuma ku bijyanye na za declaration y'Abanyamerika, nibaza ko irimo ubushishozi buke. Ngingira ngo ni nabyo
ni nabyo umuvugizi wa guverinoma yavugaga ni nabyo ngira ngo na numuvugizi wa guverinoma number 1 makuru yavuze kubijyanye na asubiza uriya munyamerika umuvugizi wa Department d'Etat amubwira ati ibi bintu vuze biri ridiculous ubwabyo ibintu birabaye ejo mu gitondo batinikanaka ikindi cyakabiri nsubiye mu masezerano yo ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa gatatu mu mwaka nyingira ngo ni nejo bundi mu kwezi kwa gatatu hari inama y'abaministre yabereye Rwanda ministre Vincent Biruta yari hari na Christophe Rutundura n'abandi bimwe mu bintu bemeje cyangwa se bimwe mu bintu bigaragara mu myanzuro y'icyo gihe harimo ko Amerika yinjiye muri iki kibazo noneho ikaza inavuga ngo ibihugu byombi u Rwanda na Congo bashyireho urwego ruhuriweho rwo guhanahana amakuru y'iperereza ni ukuvuga ngo bo basa n'abinjiye mu kibazo nk'abantu bari hagati babahuza nk'abantu babahuza nabo nubwo umuhuza muri iki kibazo ari perezida wa Angola ariko nabo basa n'abinjiyemo nk'abahuza ngira ngo uzu muntu yo buri nzego z'iperereza za Amerika wigeze kuza ajya Kinshasa ndetse aza n'i Kigali ndetse ni nabyo Tshisekedi mubona arimo kuvuga bamubaza impamvu ya Ala Moindre Scaramouche ye yabaye amasigara cyicaro noneho akavuga ati j'ai donné sa chance à la paix nabanje kugira ngo turebe mu buryo bw'amahoro niba dushobora kubona igisubizo cy'umutekano ku bibazo by'umutekano muke birimo burasirazuba bwa Congo ndetse aravuga hari ahantu avuga ngo no partenaire ngo baje kundeba no partenaire ni ukuvuga ngo abafatanyabikorwa cyangwa se ibindi bihugu birimo na Amerika avuga abantu baje kumureba bakamubuza kuba yakwishora mu ntambara atazi uko izarangira icyo gihe we akavuga ko ari cyo kintu cyatumye avuga ngo rikabanza ha amahirwe ya nyuma processus za Rwanda na Nairobi ariko noneho ikindi ubwo wenda turaza kugira n'umwanya wo kureba niba tuvuye kuri ibi bijyanye na biriya byo kurasa hariya bise ngo ni region inkambi ya Mugunga n'icyo bise ngo ni kuri Lac Vert tugende turebe niba hariya ubwaho ari dushobora kuvuga ngo ibi bisasu nicyo kibazo wari wambajije uyu munsi biragoye kwemeza ngo ibi bisasu byarashwe nande ariko ikindi cyakabiri nanone cyatuma gusa ariko mu itangazo rya guverinoma y'u Rwanda ho barabivuga baravuga ngo MSF Medecins Sans Frontières yavuze yuko uruhande byaturutsemo noneho bakanavuga ngo ingabo za Congo zimaze igihe zegeranye ibyo bisasu naringiye kuhagera kuko muri ibi bijyanye n'amategeko y'intambara droit de la guerre harimo ikintu cyuko rebergera no kuvuga ngo bari mu mirwano hari ukuntu bafata ibyo bita le bouclier babyita ngo ni muri terminologie muri jargon ya international humanitarian law babyita ngo ni le bouclier humain donc nko kuba wagenda ugashyira intwaro ziremereye mu nkambi hagati cyangwa se inyuma hafi y'inkambi cyangwa se mu kimwe wabona wugarijwe ugahungira mu nkambi none ibyo byose icyaha wabona wugarijwe ugahungira mu nkambi icyo kibazo ngengira ngo muranabizi ko no muri iriya ntambara yo muri Israel muri Gaza kirahari nacyo cyarabaye ngengira ngo byanabaye ngombwa ko kubera abantu baba bo muri Hamas byabaye ngombwa ko Israel irasa nayo mu nkambi z'impunzi ariko ubundi ubwo ngubwo ubwabyo ibyo ngibyo nabyo bibujijwe n'amategeko mpuzamahanga kugira ibyo bita le bouclier humain donc ibyo ngibyo rero byo kuba Médecins Sans Frontières yo yari yanabivuze na mbere yuko ziriya nkambi ziraswa bari bavuze ko batewe impungenge no kubona ingabo za Congo n'abafatanyabikorwa bazo barashyize za artillerie imbunda ziremereye avuze MSF ariko M23 nayo mu matangazo yayo ikunda gusohora ikunze hari terme twamenye cyane yitwa ngo bombardement aveugle kurasa buhumyi mu baturage ibyo M23 yarabivugaga none uyu munsi kubera iki ziriya nkambi zabaye ikibazo gikomeye cyane wowe uratekereza ko hari ahantu harashwe nande kuzihe kwihemibare mbere na mbere reka tubanze tuvuge yuko ikintu cyose cyatuma abantu batari abarwanyi bagwa mu ntambara kirababaje icyo nyo cyo kuri aya meza njyewe niko nabanza kubivuga ikintu cyose cyatuma abaturage bagwa mu ntambara kandi atari abarwanyi kirababaje uwabikoze wese rero yarahemutse ku bwanjye uyu munsi ntabwo navuga ngo
aya masasu cyangwa se masasu manini nanze gukoresha bombe kuko bombe si ikinyarwanda ariko kuvuga ngo izi bombe zarashwe na kanaka hangaha ntabwo kora ya meza no ikiganiro navuga ngo ni kanaka wabikoze ariko buri mu buryo bw'ubusesenguzi uribaza uti ninde wabigiramo inyungu byandi wakoze uti aki profitero crime aho ngaho niho nje shobora kurebera ku buryo yenda badukurikiye bashobora kuza kugira bakavuga bati turabona byaba byakozwe na kanaka ku ruhande rumwe no kubanza ukareba ngo ikibazo cya Kongo kiraturuka hehe ikibazo cya Kongo mbere na mbere kiraturuka ku butegetsi bwa Kongo ntabwo ari ikibazo gituruka mu baturage nta nubwo gituruka hanze ya Kongo ikibazo kiri mu burasirazuba bwa Kongo ni ikibazo kiri muri Kongo gituruka mu butegetsi bwa Kongo bwahisemo gufata igice kimwe cy'abene gihugu bakabambura uburenganzira ku gihugu cyabo ndetse bakanafata n'umurongo wo kwicamwe mu bene gihugu ubutegetsi rwo bwahisemo kwicamwe mu bene gihugu nta mpuhe bwagira bunagiye kwicana bari abari mu nkambi kugira ngo babashe kubona impamvu isobanura ibyo barimo gukora icyo ni icyambere icya kabiri nuko kuba muri Kongo hishwa abaturage batari mu mirwano kandi bikozwe n'ingabo za leta cyangwa se imitwe ifatanyije na leta ntabwo byaba ari ubwa mbere byabaye mu bihe binyuranye ubundi ni gomamaze iminsi ibibazo by'umutekano muke abaturage bijujuta hamaze iminsi ibibazo by'umutekano muke ariko buri ikibazo gikomeye cyo kurebera hariya erega buriya muri Kongo M23 ni umutwe umwe mu mitwe myinshi hari ariko hari imitwe myinshi hari leta ya Kongo yahurije hamwe ibaha akazi na kakabyiniro ko kubita ngo ni basarendo ushatse bavuga ngo nabasangira ngendo ba FARDC ariko ni imitwe yitwaje intwaro bakoze uti bigenda byite kugira ngo imitwe yitwaje intwaro ibi imitwe yemewe na leta kugeza igihe leta ariyo iha imitwe iri muri icyo gihugu atari ingabo za leta hari akavideo kakwiriye kumwe muri abo wazarenda uvuga avuga ko acigata ibyo bisasu we yemeza yuko ngo ari bya FARDC ngo akanavuga ni iby'abanyamerika ugiye kureba nicyo nashakaga yenda kureba ahantu umuntu aho yabihuriza ugiye kureba n'igihe byabereye aho ngaho twaye turi mukora muri Kongo ariko nureba ari amasasu bayarasa ku itariki 3 z'ukwezi kwa gatanu ejo bundi perezida Tshisekedi yari ari mu Burayi urugendo ahita ruhagarika ariko akwaza utari ko se Tshisekedi yahagaritse urugendo koko kubera kugira ngo aze guhagarika imirwano imo kubera mu burasirazuba bwa Kongo ntabwo ari byo ugiye kureba ukuntu urugendo rwe rwamugendeye no rugendo rutamuhiriye turarwaruka nyihanganira ku murongo wa telefone turi kumwe na Maisha Patrick ni umunyamakuru umenyereye kare gace kegeremo Republika Demokarasi ya Kongo n'ibirwano ihebera Maisha Patrick wenda ndagira ngo usaye iminota nk'ibiri cyangwa itatu ndabizi ubufite byinshi ugomba gukurikirana wowe uhegereye no mu bunararibonye umaze kugira ari amasasu yaguye mu nkambi hari ya Lac Vert na Mugunga unahadushanyije uko hateye nuko imirwano imeze uyu munsi uratekereza ko yaba yaraturutse mu byukuri nibyo tariki 3 z'ukwezi kwa gatanu umwaka w'2024 ari mu nkambi ya bundi benshi bavuga ko ari inkambi ya Mugunga ariko ubundi ni inkambi ya Rushagara muri kariya gace harimo inkambi nyinshi harimo inkambi yaho bita ku kimashini ariko ahaguye ibisasu ni mu nkambi ya Rushagara naho ariko ni hafi y'umujyi wa Goma ku Mugunga biriya bisasu rero kugeza amagingo aya ngaya biracyagoranye kumenya uwateye biriya bisasu nk'uko bagenzi banjye bavugaga Honorable ndetse na Ladislas ariko iyo tugendera ku by'abaturage bavuga abaturage twaganiriye nabo ndetse n'ibitangazamakuru n'abanyamakuru bakora ibitangazamakuru bitandukanye twagiye tuganira nabo nyuma yo kubona isanganya nka ririya riba muri kariya gace yaba abaturage bari muri iriya nkambi tugerageza kubona nimero zabo tukavugana nabo batubwiye ko aho M23 nawe iriya nkambi iri icyerekezo amabombe yaturutsemo ataturutse mu cyerekezo cya M23 muri iriya misozi ya za Mushaki na za Muremure na Karuba ahubwo bavuga ko
aya mabombe yaturutse mu birindiro hafi n'igisirikare cya Congo cya FRDC. Ibirindiro biri hehe? Ntabwo numvise. Ibirindiro ubwo byaba ari ibirindiro biri hehe? Ese ubwo babonye umwanya wo kwitegereza amasasu barareba? Ibi ntabwo ari ubwa mbere byaba, kuko murabyibuka mu mwaka ushize ariya mu mujyi wa Goma muri Stade de l'Unité haguye bombe yarashwe n'umusirikari wa FRDC. Iyo bombe yahitanye abari bari mu kibuga barimo gukora imyitozo, abandi barakomereka benshi cyane. Icyo gihe rero ni ukuvuga ngo bavugaga ko umusirikari wa FRDC ari wateye iyo bombe yaturutse mu modoka bari barimo iragendwa muri Stade de l'Unité. Iyi bombe rero uburyo umujyi wa Goma uteye, umujyi wa Goma usa nk'aho ugoswe. Umujyi wa Goma urimo imitwe myinshi yitwaje intwaro. Reka tugaruke kuri ba baturage ibyo bakubwiraga bavuga icyerekezo ngo ayo masasu yaba yaturutsemo, noneho unabihuze n'imiterere y'iyo mujyi muri ino minsi. Yego. Alo? Oui, ndakumva. Wari utangiye kutubwira iby'abaturage bababwiye aho ayo masasu yaba yaturutse, bavuga ngo ni mu birindiro by'ingabo za Congo, wakomerezaho? Yego. Impamvu wenda aba baturage bashobora kuba baravugaga yuko aya mabombe yaturutse, nubwo RDC yavuze ngo ntabwo amabombe ari ikinyarwanda, wenda ibi bisasu biremereye byaturutse muri eneo tudakunda kubivuga mu Giswahili cyangwa se mu birindiro by'ingabo za Leta. Ni ukuvuga ngo imiterere y'umujyi wa Goma uburyo uteye, ni ukuvuga ngo hejuru mu majyaruguru y'umujyi wa Goma hari ishyamba rya pariki ya Nyiragongo. Iryo shyamba hariho ingabo za FRDC ndetse n'indi mitwe bakorana, aho bita za Rusayo. Rusayo hariyo ibibunda bikomakomeye. Wamanuka mu majyepfo hariya ugana kuri Lac Vert hariho ibibunda bikomakomeye, ari nabyo byirirwa birasa mu birindiro bya 23 muri ya misozi ya za Sake, hejuru y'Isake na za Mushaki na za Karuba na za Muremure. Noneho wakongeraho aho bita Kanyarucinya, hejuru za Muniki hari imbunda zikomakomeye. Ni ukuvuga ngo umujyi wa Goma wose ukikijwe n'imbunda zikomeye. Umuturage rero kumenya aho igisasu cyaturuka biramworohera cyane, kugira ngo yumve ese iki gisasu giturutse kuko. Yego Maisha, reka nguhe umunota umwe utubwire. Ubundi hari n'abavuga iby'izo nkambi zikikije umujyi wa Goma, ibyo ubizi nk'iki? Ko nzi ko ari inkuru iganirwa aho ngaho, uri buzarubavu ari kuterera akajisho hakurya, urahazi cyane. Izo nkambi zo kuba ziri aho ngaho zizengurutse umujyi wa Goma, byo bisobanurwa bite? Ubundi bijya gutangira abajya guhunga abaturutse muri teritwari ya Nyiragongo nahangaha ku mupaka w'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, nanone akaba ari mu nkengero z'umujyi wa Goma. Intambara ya M23 na FRDC ibera muri za Kibumba na za Rucuru, hari abamanutse baza guhungira hariya mu mujyi wa Goma, niho hashinzwe inkambi ya Kanyarucinya. Noneho intambara igeze muri za Masisi, za Kicanga, za Kirorirwe, za Mushaki, iriya za Karuba, za Bihambwe, abandi bahunga kuri side yerekeza za Masisi. Ubwo ni ukuvuga ngo hari inkambi eshatu. Izi nkambi eshatu nyuma baje gukuramo inkambi nyinshi, arimo kuvuga yuko izi nkambi zirimo ubucucike. Izi nkambi zaje kuvamo inkambi zigera mu icumi. Izi nkambi rero zigera mu icumi, hari inkambi ya Kimashini, akaza inkambi ya Rushagara, akaza inkambi ya Samsam, akaza inkambi ya Bulengo, akaza inkambi ya Dobosco, akaza inkambi ya Kanyarucinya, akaza inkambi ya Kayembe, akaza n'inkambi ya Nzulo. Muri make rero izo nkambi ko hari abavuga yuko zaba zikoreshwa na FRDC nk'uburyo bwo kwikingira abaturage kugira ngo igihe hari ikibaye bibi birego byaregwa M23, nibyo? Ya nibyo, kuko mu mwaka ushize mu kwezi kwa gatanu nibwo mu mujyi wa Goma hateranye inama ihuza inzego z'umutekano ndetse n'inzego za gisivili,
aho bicaraga bakavuga bati ese twakora iki kugira ngo umujyi wa Goma utazibasirwa n'abarwanyi ba M23. Icyo gihe bari bamaze kwirukana FRDC muri za Kicanga na bari abacancuro bari baturutse hirya no hino ku isi mu bihugu bya Romania harimo Abafaransa. Icyo gihe rero barateranye bavuga bati kugira ngo M23 wenda nubwo iri gutsinda urugamba tube twagerageza kugabanya umuvuduko wayo. Icyo gihe bakreye inkambi zizenguruka umujyi wa Goma. Izi nkambi ndimo kuvuga ari inkambi ya kimashini. Kimashini iri hariya hafi ya Lakeve. Maisha nyarutse usubize icyo kibazo kubera iminota ntago ari myinshi nka kwa kundi mwe mwamwisanzuye kuri za YouTube. Yego, izi nkambi rero bagiye bazizenguruka. Ubaze uburyo izi nkambi zubatse zizengurutse umujyi wa Goma. Kuba zizengurutse umujyi wa Goma birasobanura iki uhuje niyo nama uvugaga yabaye mu munota umwe? Ya ikintu bashaka kugira ngo M23 byibuze nigerageza kwinjira mu mujyi wa Goma azabiteganya izindi zizabaye zabaye tariki eshatu, kuko bateganyaga kuvuga ko M23 ninjira mu mujyi wa Goma bazarasa muri izi nkambi, none amahanga akazagira ate? Amahanga akazabareba bikaba ibyaha by'intambara. Urakoze, ndazagarukaho mu kanya. Evode Uwizeyimana, twakomoje kuba Perezida Tshisekedi yaramaze iminsi ku mugabane w'Uburayi, yagiye mu Budage, yagiye mu Faransa ahura na Perezida Emmanuel Macron, bitandukanye n'umwaka ushize ibyari byabaye basa n'abakina ping pong. Wabonaga noneho hari akantu kajemo, ariko nabwo yarongeye arega u Rwanda iyi coincidence, uru ruhurirane, kuko mu gihe yari ariyo nibwo bafashe ikirombe cya mbere niba atari icya kabiri ku isi kivamo Koruta, nibwo n'ibi ngibi by'ibisasu byaba. Uru ruhurirane urarusobanura ute? Bo bukle reka mpite ngusubiza icyo ariko bya bindi mugenzi wanjye yavugaga buriya bintu kayita wabonye ibyo yavuze. Wabonye ko we yavuze kuri ibi, ndagaruka kuri ibi bya bombi, cyo reka mpite ngusubiza rero ni muri Kongo. Bintu kayita nagira ngo nibutse ko ari intumwa yihariye ya y'umunyamabanga mukuru wawe ni muri Kongo, ari nawe uyobora MONUSCO. We ya nyine birumvikana yamaganye biriya bibombe, ariko arangije asaba leta ya Kongo kugeza mu butabera abakoze ibyo byaha. Numwe bw'Uburayi bwemeje bwavuze ko bushyikira leta ya Kongo ngo buzanayifasha mu kubageza imbere y'ubutabera. Aha, kubageza imbere y'ubutabera na Bintu Keita niko yavuze. Akenshi rero wakwibaza ngo muri situation nk'iyo muri Kongo, Bintu Keita byatumye njye gusesengura ngo nibaza ariko kuki nubwo leta ya Kongo ariyo yahaye responsibility, ni gute yibaza ko ibyo bintu leta ya Kongo izabishobora atari abantu bayo babikoze? Atari abantu bayo babikoze. Ni nkaho ngiye mbona bishobora kuba bivuga ngo abantu bakoze biriya bintu bari mu ngabo za Kongo, Bintu Keita arabizi, ariko yanze kudeclanche crise diplomatique n'ibibazo bya MONUSCO basanzwe bavuga ko yananiwe mandate yayo, ariko guha responsibility leta ya Kongo ngo muzageze aba bantu mu butabera. Oya, n'umwe bw'Uburayi niko babagiye. Yes, aha. Ubwo rero niyo mpamvu ugitangira kumbaza iki kibazo nabaye nkukubwira ngo simbizi, wenda wazaga guhita umbwira uti niba utabizi waje gukora iki, ariko tugenda tuzamuka step by step. Niyo nakubwiye ngo Bintu Keita, wowe umuntu abagenda sharije. Yes, aha. Bintu Keita ibintu yavuze, kuko hari ibintu ibyo bita ibintu bita command responsibility muri aya mategeko mpuzamahanga, ahantu babwira umuyobozi ngo ugo ufite ikintu bita control effective ku bantu ayobora, bashobora gukora ibyaha yaramenye ko bagiye kubikora, cyangwa igihe yamenye ko babikoze ntabageze mu butabera. Ibyo biri mu mategeko mpuzamahanga mu byo bita command responsibility, la responsabilité du supérieur hiérarchique. Ni ukuvuga ko rero ngatekereza yuko Bintu Keita yahaye inshingano leta ya Congo nk'abantu bafite control effective ku bantu bakoze bateye biriya bisasu ngo babageze mu butabera. Kuko njye ndatekereza ko Bintu Keita atavugaga ngo leta ya Kongo mujye gufata M23 wamuyiburanije, ntabwo nibaza ko aribwo butumwa yatangaga. Icyo ngicyo reka nkirangize, none reka tugere ku rugendo rwa Tshisekedi. Urugendo rwa Tshisekedi nicyo kibazo warumbajije. Tshisekedi yagiye kureba umugabo witwa Makoro areba na chancelier w'Ubudage, nizo ngende ebyiri urebye zikomeye yagiyemo mu Burayi na delegation nini cyane. Ariko reka turebe ibintu yaganiriye na Makoro. Makoro, Perezida Makoro, reka nkoreshe icya Kinyarwanda, yamupfunyikiye amazi, yamupfunyikiye ikibiribiri. Makoro we ni umuntu ushaka gukonsiliya inyungu ebyiri kiso diametralement opposé. Ni ukubera iki? Arashaka gukomeza kuba inshuti n'u Rwanda kandi akaba n'inshuti ya Congo, ariko u Rwanda ataruvuyeho. Kuko uraza kureba we ikinshasa icyo bamuregaga ni ukuba ataramaganye u Rwanda ngo avuge ko ingabo z'u Rwanda ziri muri Congo, ariko ejo bundi yarabibemereye none harabivuga.
arababwira ati mu minsi ishize navuganye na Perezida Kagame no mu minsi iri imbere nzongera mbimubwire ko agomba kuvana ingabo ze muri Congo ariko agahita ashyiraho however agahita avuga ko FDLR n'indi mitwe yitwaje intwaro ndetse akagaruka kuri ya masezerano y'ubushize ya Rwanda akanavuga na hate speech imvugo z'urwango n'imvugo z'urwango akavuga ati imvugo z'urwango zigomba guhagarara akavuga ati resance nuko bo bakoresha ngo resance ya genocide no genocide reto z'uru genocide ntabwo ari resance ni resance ntabwo ari kuvuga si nkuko bavuga ngo ngiyewe ngo ndi ancien ministre d'etat no pas du tout wahoze ari no genocide reto z'uru genocide no kuvuga ngo rero Rezef derere rero bameze gute dore ikibazo uko kimeze bakavuga ngo ubwo mwafashe iyo angajoma wibuke ko urebe point 3 ngo babivuganye ngo babiganire reba lo point 3 iri muri yanama ba Vincent Biruta minister na Christophe Rutondura bagiyemo ejo mundi nakubwiraga lo point ya gatatu nibwo leta ya Congo yemeye ko FDLR iri muri Congo ndetse iravuga ngo ubutaha ngo izaza nicyo bita plan de neutralisation donc nous kuvuga ngo izazana implementation plan yo kuyisenya mu namita none kibiribiri none rero kubiribiri ibyo nabyo makro ikibiribiri yamufunkiye niki dore ibyo nabyo makro yabivuze biriya biriya bintu makro yavuze nibura mwebwe nk'abanyamakuru yabahaye ibyo muvuga ibyo mwakwandika cyangwa ibyo mwakwiganirira ariko ntacyo bihindura kuri reality iri kuri tere hanyuma uko byagenda gutyo ni kimwe none ikindi nkuko mbikubwira ari mu kintu kimeze nk'ibintu bita bijyanye na equilibre y'inyungu warareba urwanda kuko dapere tu urwanda nubwo bivugwa urwanda ntabanga ririmo mu bantu muri multinationale muri multinationale z'abafaransa akazi kazo kari karahagaze harimo total energy yari iri muri Mozambique kubera biriya byihebe ingabo z'urwanda zishoboye kugarura umutekano hariya iyo total yabo yashoboye gukomeza akazi kanyu ikindi inkaringa z'urwanda ziri muri Centrafrica nazo zifite aho zihurira n'inyungu z'ubufaransa hanyuma ikindi cyakabiri abafaransa uziko barimo kwirukanwa muri ya zone France Afrique ya zone ntuza ya zone yitwa zone CFA birukanwe muri Mali birukanwe muri Nigeria aho bakuraga iraniyo mu nibindi birukanwe muri Burkina Faso ubu ntago bamerewe neza mu bihugu byo mu majyaruguru ya Afrika iri ya zone Sahel yose n'ukuvuga ko rero bo barareba bagasanga influence yabo muri Afrika isa naho irimo kugenda imanuka byanga bikunda rero nabo muri technology yabo amabuye ya Congo barayakeneye bakeneye gukomeza kugira inyungu muri Congo n'osinomasi n'inyungu z'amabuye gusa Congo nicyo gihugu kimwe kivuga igifaransa gifite n'abaturage barenga miliyoni ijana bakoresha ururimi rw'abafaransa izo nazo ni inyungu geostrategique donc n'ukuvuga yuko rero makuru rero icyo ashaka ni kiyi urashaka kuvuga ko Tshisekedi nta kintu yavanye mu byari mujyanye nacyo yavanye kubera yuko we n'ukuki nawe yanabyivugiye yaravuze ati reka mfate risque yaravuze ngo je reste optimiste ngo ariko reka mfate risque yo kwemera promesa abafaransa bampanye bivuze iki rero kuki abyita risque aha exactement n'ukuvuga ko nawe asa n'uwemera ko ntacyo akuyeyo kubera yuko biriya bintu makuru yamubwiye icyakabiri kuko makuru nawe ntashaka ko mu mateka yanamubwiye ibyo kuganira iby'ibiganiro kandi we yaravuze ko atazaganira icyambere nyine bari abantu bose agenda hagenda asabira kuko wibuke ko yanavuze ngo ndaboro yongeye kugaruka ku kintu cyo kwa ko Yemuvene turwitabaho mu kiganiro yavuze ngo se turi ko Kievide yavuze ngo ni ko Kievide ni ikintu kirimo ubusa ni nk'uwafata aka kantu karimo ubusa hanyuma icya kabiri azana kuko iyo ubundi ni igishishwa nigeze kubibabwira fashe igishishwa cy'umuneke wavanyemo umuneke kirya ni ko Kievide noneho ukongera ibyo ngibyo uzi ko yabimwemereye arangije yanasabye ko ubufaransa nk'igihugu kiri muri Security Council muri les 5 permanents ko cyajya mu bihugu nacyo cyasabira ibihano u Rwanda ibyo nabyo yarabimusabye yarabyemeye aha kuvuga ngo yarabimusabye ikintu yamupromise gusa cyonyine yavuze iby'imishinga yindi bazafatanya ibibuga bya siporo n'ibiki ariko amubwira ko ministre w'ingabo no ministre des armées ko ministre w'ingabo w'ubufaransa mu byumweru bitaha biri imbere azajya muri Congo bakajya kureba icyo bafasha kugeza aho biryoshye radisirasamaza umwanya tuje ingabo za Congo ariko noneho reka nkubwire kugira ngo wemere ko biriya bintu Macron yabwiye Tshisekedi hari ikirimo eiza waba uri naifu sinzi uko naifu ni iki mu Kinyarwanda injiji waba uri injiji reka iryo jambo niri sinashaka kurivuga waba uri injiji kugira ngo wemere biri waba uri injiji cyangwa umupfayongo
cyangwa se mu kimwe waburi umuswa muri politiki ariko kiriya kintu yamubwiye petetere muri diplomasi hari icyo cyamufashaho gatoya radisira wenda nawe esutiye diplomatique ariko idafite kimaze kuri wenda nawe uraza kutubwira niba ubonacyo sekedera hiriwe n'urugendo n'uburyo yakiriwe niba yarabaje kwiyungana na Macron none yamwitaga inshuti n'iki bafite n'ukuntu bifotoza no antuka yaravuze ngo Macron yaravuze yaramuhobeye aravuga ngo Cher Felix muri nawe aravuga ngo Cher Emmanuel Cher okay j'adore la diplomatie yego byabyo hari utuntu abantu batazibagirwa twabaye muri rugendo bazakubwiraho kuri dine ngo wenda waheraho ngaho ariko hari n'ukuntu yahuye n'abanyekongo bari yenda waheraho ngaho ukatubwira isomo yaba yaravanye iburayi n'icyo nashaka kugarukaho koko uriya rugendo rwe rwo mu burayi mu Faransa no mu Budage ubwo ndavuga urugendo rwa president Tshisekedi nibyabaye mu burasirazuba bwa Kongo mukurasa ziriya muri ziriya nkambi ntabwo twabitandukanya kandi byose tukabihuza n'urugendo rutamuhiriye wakwaza uti kuki rutamuhiriye byagenze gute akigera mu Faransa yasabye Macron yuko mbere na mbere bafatira u Rwanda ibihano kandi bagakorera ubuvugizi Kongo kugira ngo u Rwanda rufatirwe ibihano mu muryango w'abibumbye icyo ntabwo Emmanuel Macron ntabwo yigeze kimwemerera yanze ku republika ntacyo yakivuze ari cyo yavuze ngo les individus yavuga ngo hari umusirikare mukuru Rwanda hanwe amwemera ko abantu giti cyabo bashobora kuzagira abantu ku giti cyabo nje nta nubwo navuga ko ari abantu bahanwe ari uguhanwa buriya muri politiki hari ibintu bigenda bibamo bimwe na bimwe ariko icyo nashaka kugarukaho ni kimwe hari byasabye Macron yarategereje atabonye aragenda agera mu Budage arongera asaba ku Rwanda barufatira ibihano ntiyabibona uribuka ikiganiro yakoranye na radio na televiziyo Budage ya Decivere ikintu yagarutseho cyane bose baramubaje bati wasa wanditse utanga mizandomere wihanangiriza bwa nyuma apo yuko igura amabuye muri Kongo aho kugira ngo asubize ikibazo cya apo ati u Rwanda ruri muri Kongo ariko hariho yarananiwe cyane ku buryo hari no muri comment abanditse ngo perezida bashobora kuba yananiwe cyarwaye yabanamubaje n'ibimenyetso by'uko nyine hari icyo ngiye ariko nujya kureba ikiganiro yatanze cy'iminota hafi nka 16 cyangwa 18 kuri Decivere yaravuze ati icyanzanye nasabiraga u Rwanda yuko baruha ibihano ariko nta na hamwe babinyemereye barimo kumbwira ngo ibyo mu Burusiya na Ukraine bitandukanye n'ibyo hagati y'u Rwanda na Kongo icyo gice nawe yemeye yuko icyamuhagurukije mu by'ukuri ntabwo yahagurutse mu rugendo rwa diplomasi ya Kongo yahagurutse agiye gusaba yuko bahana u Rwanda nk'aho u Rwanda ari umwana bakubita icyo ngicyo rero navuga yuko ari ikintu cya mbere kitamuhiriye cya kabiri ni ubwa mbere umukuru w'igihugu ajya gusangira n'undi mukuru w'igihugu agasiga ambasaderi we ambasaderi agasigara inyuma minisitiri w'ububanyi n'amahanga agasigara inyuma umuvugizi wa guverinoma agasigara inyuma abandi bakajya ku meza abagize delegasiyo ya guverinoma ahagarariye igihugu bagasigara inyuma kubera iki buriya mu buryo nubwo ngo yari yemerewe icuma ajyana ijana bamuhitishemo ngo ajyana abo muryango buriya iyo baba bakubashye iyo baba bamwubashye nk'umukuru w'igihugu iyo aba yiyubashye nabo bamwubashye icya mbere hari ukuba nawe ubwe yaragize akajagari muri we ntamenye ngo muri aba bantu twajyanye ni bande bakenewe kuri aya meza mbere y'abandi akaba ari bo babanza kwinjira kuba perezida yinjira mu gihugu agasiga ambasaderi umuhagarariye muri icyo gihugu ni ikibazo gikomeye. Na minisitiri wirirwa mutukira u Rwanda witwa Minisitiri Patrick Muyaya wirirwa tukura u Rwanda nawe yasigaye inyuma wakwibaza noneho ejo bundi azatanga raporo yihe azavuga ku rugendo rwa Kinshasa. Ese biriya ntibyatuma basubiye Kinshasa nabo bamwibazaho bariya bagabura? Erega buriya nibyo mvuga yuko urugendo rwe rutamuhiriye noneho nta nubwo ari abo ngabo gusa hari n'abanyekongo bo muri diaspora bakoze imyigaragambyo yo kwamagana Tshisekedi. Nuko ngo ari arabo bajyanye bahagurukanye Kinshasa bo muri guverinoma ye ntabwo bagiye aho yagombaga kugana n'umukuru w'igihugu ariko nabo yagiye yizeye ko baza kumwakira ahubwo bamuvugirije induru baturi umujura arangije navuga ko ku mpande zombi amaze kubona yuko ibihano yasabiraga u Rwanda bitabonetse abagombaga kumwakira muvugirije induru ko ari umujura aho yagombaga gusangira n'abandi abamuherekeje b'ingenzi bakanga kubakira yahise ashaka ikintu kimwe reka nshake impamvu yatuma asubira hariya hantu koko buriya no birabisasu byarashwe muri ziriya nkambi hari cyavuzwe yuko ziriya nkambi bazikikije umujyi wa Goma ngiye genocide akora abatutsi banarindi muri uru Rwanda nyuma yaho urabyibuka kagabo n'abadukurikiye mine zari zikikije umujyi wa Kigali n'ikibuga cy'indege cya Kanombe iriya inite yo mu ngabo zarapiye ya twitanga ngo ni demining yari ishinzwe gutegura za mine nuko ngo XFR bagiye kugenda bateze mine ahantu hose baragota kugira ngo inkota nyine zishaka kuhagera
cyangwa se n'abaturage bazashaka kujya muri icyo gice bazakomeze gupfa. Gushyira zina nkambi mu nkengero za Goma nta washidikanya yuko leta ya Kongo yahisemo gufata bari abaturage ngo ibagire ingwate cyangwa se ibitambo byo mu ntambara. Bukriye. Ariko noneho kurasa biriya bisasu mu gihe Tshisekedi yari muri mu Burayi ibyamujyanye byo gusabira u Rwanda amaze kubibura ni indi mpamvu nge navuga nti biriya bisasu byarashwe muri ziriya nkambi byarashwe n'ingabo za Kongo cyangwa se abakorana nazo kugira ngo abashe gushaka indi mpamvu yakumvikana yenda kugira ngo abashe gusobanura impamvu asabira u Rwanda ibihe. No si n'icyo ngibyo ransera reka ngo uyindi ari gumamasu arada so sanze kuko we araje ngingira ngo no gusobanurira abanyekongo uko rubaya yafashwe kuko rubaya ntabwo rubwa ngingira ngo sininshuro yakangaye mu Venetura yongera kuyisubirana kuko yigeze kwigira none ingabo za leta zirayisubirana zirayifata none ubu mu Venetura yongera kuyifata ngingira ngo rero hariya nahantu hari strategique nkuko wabivuze ngingira ngo nabo muri raporo zabo bitangira bavuga ko ari ahantu harva amabuye menshi ya Cortan noneho rero wenda akaba yabuze ikintu akinga abanyekongo noneho bo bakarasa ibibombe mu baturage kugira ngo havugwe ibyo havugwe ibyo babarangaze muri opinion internationale abantu babagirira impuhwe sibyo wabonye Twitter ya Muyaya noneho sibyo ubugwari bw'ukuntu batakaje rubaya abantu babushyira ku ruhande babwibagirwa nuko ntiyasigaye mu Burayi byasabaga byose kuko iyo coincidence nayo ubwayo ni ikibazo naho kuvuga ngo yahise agaruka erega ikibazo kimwe kinamugoye rwose reka nkubwire muri Congo tuvugishije ukuri nta gihe tutabivuze muri Congo hari ikintu bita crise institutionnelle cyangwa leadership crisis hari ikibazo cy'ubuyobozi cy'imiyoborere hanyuma nubwo yirirwe se kuzana no kugira gute ngi nano ninya kubivuga iyo ubona umuntu nka Tshisekedi na gushyira guverinoma byananiranye inyuma y'ameza ubu guverinoma ntayihari bashobora kuba bakiri muri ibyo ngibyo byo kurwanira imyanya reba igihe yahereye arahira guverinoma ntayihari hanyuma noneho ikindi erega perezida wacu nubwo atavuga ibintu byinshi umuntu Tshisekedi nigeze kubabwira ku bijyanye na background ye yafataga pankarita akamagana Kabila yagiye i Buruseli niko kazi kandi tuzi yakoze kuvuga ngo arashaka guhangana n'umuntu wamaze kimwe cya kabiri cy'ubuzima bwari umusirikare ubwabyo simbizi niba n'abamugira inama babona azabishobora ariko ikigaragara cyo nuko tout simplement ndakomeza kuinsista kuri Rwanda ejo bundi ya Sarkozy Macron yemeye kubafasha kunetraliza FDR nkangajomabo bifatiye ati ibyo tuzabibafasha kandi kiriya kintu kwemera ko FDR iri kubafasha hari n'ukuntu yashiftinze blame ubundi yajyaga yaravuze ngo abafatanya bikorwa babo ngo nabo babwiye ngo babareke binjire n'intwaro zabo sinzi niba warabyumvise yajyaga rero urwana none hereze na president Tshisekedi buriya wavuga ko ahuzagurika ntabwo yababeshye kubera yuko buriya surtout de contradictions ziri mu byavuga ubundi buriya mu rwego rwa diplomasi atandukanye na se ku ngingo ya FDLR we yashinjaga ubutegetsi bwa Mobutu kuba bwaremeye ko bari abantu intwaro zabo batura hariya hafi y'u Rwanda ariko yaravuze ngo babihatiye n'ibyo bihugu bikomeye etse ne Tshisekedi we yari umuntu utekereza wabonaga ikibazo aho ibibazo bya Congo bituruka n'ibisubizo bishoboka yari sage perezida umuhungu we rero bajya bavuga ngo ndi byaramweru na muhima ariko navuga yuko uriya muhungu yabaye igihombo kuri se nubwo ari perezida n'umukuru w'igihugu nibyo ndamwubaha ariko ugize agateba yorifu uti gute yarabanje ubushize yatutse Macron yatutse umushyitsi we amutukira ikinshasa ejo undi Macron amubera soft ariko yo ndaramubwiye noneho ngo ngire le bienvenue ariko yamubwiye ngire le bienvenue nawe arangije aramujinyora ironiquement aravuga ngo vous m'avez accueilli en ami Icyo nashaka kugarukaho nuko buriya kugira ngo abo muganira kugira ngo bakwizere cyane cyane uri umukuru w'igihugu ugomba kugira ijambo hagararaho bakazanavuga bati ibyo twumvikanye uyu munsi ejo azabikora jese kidire ibyo avuze uyu munsi ntabwo ari byo avuga ejo icyo ni cyane arabyibagirwa byashoboka icya kabiri hari no kumenya ibivugirwa muri koridoru hakaba n'ibivugirwa muri salo muri kiriya gihugu cy'abaturanyi cya Congo imvugo abaturage bo muri koridoru bakoresha niyo mvugo umukuru w'igihugu akoresha
ariko hakaza ikindi kintu gikomeye. Ibyo Perezida Kagame yigeze kubivuga ati ntekereza ko ikibazo gihari gikomeye ni uko buriya muyobozi atabasha no kupima uburemere bw'ibyavuga. Ingaruka z'ibyavuga buriya. Uhagurutse nk'uko ntiyagiye akajya mu Bufaransa, akajya mu Budage, akajya mu itangazamakuru ati ngiye cyansanye no gusabira u Rwanda ibihano. Izo ngiye byarabivuze nibyo. Ariko nanone akavuga atari ko na gahunda yo gutera u Rwanda iracyari ku meza. Aho ngaho buriya abajya gufata ibyemezo baravuga batari ko niba uyu muntu avuga yuko afite ku meza gahunda yo gutera u Rwanda. U Rwanda rwohereje ingabo muri Congo, rwaba ruteye Congo cyangwa rwaba rugiye gukumira iyi ntambara. Maisha, wenda nsigaranye iminota nka 15 ariko ariko ngo hemo nk'iminota 3 wowe uri mugenzi wanjye nta kibazo bano bayobozi mbaho umwanya bavuge muri cyo gihe Tshisekedi yari Perezida Tshisekedi yari mu Burayi mu Bufaransa no mu Budage nibwo abahungu ba M23 bafataga Rubaya n'uyu munsi numvise ko bagiye bafata utundi duce kandi wabonye ko SADC nayo yasizoye ngo iraza kubatsaho umuriro ngo bafungurire ya mihanda yose isaniya nizwe igaburira Goma tubwire urutekereza ko igitera imbaraga abarwanya ba M23 ari ikihe ugeranyije nuko isi yose isaniya bahaguruki ya rekamere ku ifatwa rya Rubaya burinda ifatwa rya Rubaya ni ikintu kinini cyane kuri muri aka karere kuko Rubaya ibamo umutungo kamere kandi uyu mutungo kamere usa nk'aho wari wararagijwe abacancuro bazanywe muri Congo kuza kurwanirira FRDC ubwo ni ukuvuga ngo nababazane ndu bose cyane umutwe wa Nyatura n'abo bita ba Pareko benshi bakomoka muri kariya gace ka Rubaya bakimara gufatira ibirombe bya bamwe mu batutsi bo bahariya bahise babihereza bariya bazalendo noneho M23 kugira ngo irwane ishobore bariya bazalendo bagifite Rubaya byari kuba ari ikibazo kuko barwanaga nk'abiyagura nanone n'ingabo z'u Burundi zari zaramaze kuhagera amabuye acukurwa ajyanwa muri ibyo bihugu so Rubaya ni ikindi kintu noneho kuba barafashe Rubaya Perezida Tshisekedi ari mu Bufaransa muri buke ko na ziriya bombe ziterwa muri ziriya nkambi ni uko Rubaya yari imaze gufatwa na Ngungu imaze gufatwa n'uyu musozi bita Rwangara. Rwangara ni hafi ya ni muri Masisi ariko hafi yo muri Sud Kivu nako hashobora kubamo uburakari kubera gufatwa rya Rubaya na Ngungu ahantu hari hakomeye abazalendo bakuraga iki bakuraga amaramuko. So warutubwiye ngo ese M23 ibikuraye imbaraga yaza kubishobora kuko wabonye ko mu itangazo rya SADC bavuze ngo bagiye kuza n'imizi n'imiganda ngo bafungure ngo imihanda yose yari yarafunzwe mbese ngo bamere nabi M23 baraza kubishobora biragoye cyane kuko SADC kuva yaza igiye kumara amezi agera kuri 7 n'ubundi yazanywe no kurwana ntabwo yazanywe no kwicara ngo irebere baza bagize ta deployment cyangwa se bagize bagiye babahereza ahantu bagomba kurwanira Tanzania bayihaye aho bita za Rusayo South Africa ijya Sake hamwe na Malawi icyo gihe baraje bararwana ariko birananirana. Ni ukuvuga ngo mbere y'uko baza bariya ba SADC izirangabo za SADC mbere y'uko ziza SADC nta kibazo yari ifite FRDC yari ibayemo kandi itekanye ariko aho SADC yaziye wabonye yuko M23 byayihaye imbaraga zo kwirukana FRDC mu misozi ya SADC hariya za Rutobogo ku makafe za Gatabiro ukagenda najya ubu ndumva ngo M23 ngo bageze bitonga ngo barimo baramanuka muri Sud Kivu nibyo aho ko twari tuzi ko hari ingabo z'Abarundi bimeze bite nibyo bitonga M23 yamaze kuhagera yewe na Minova kugeza magingo yangaya isanga ngo Minova ngo bahashyize na polisi urahari cyo biziho oya Minova ngo biragoswe iragoswe ingabo za FARDC ku munsi w'ejo na baba zarindo bavaga za Rubaya na za Ngungu bari bahagize bakimara kuhagera rero M23 nayo yahise batangura ijya barabitonga inyuma yabo murabizi neza yuko hakuno hari Bweramana na Shasha
ningabo za 23 hejuru misozi yo hejuru y'ikivu hejuru ya Minova ari M23 none maisha twanzura turabizi ko M23 baravuga turarwana uburenganzira bwacu basabye ibijyanye n'ibiganiro ntibikunda uratekereza ute kuhazaza huyu mutwe ukurikije ko ibintu bikomeza kugenda bimera ukurikije ko ibintu bikomeje kugenda bimera uko umunsi ushira undi gataha niko bari kugenda bafata ibite bitandukanye murabyibuka neza yuko babanje kuhagarika imirwano banasubira inyuma bavuga bati dutegereje ibiganiro n'imyanzuro y'abakuru b'ibihugu ba Afurika y'Iburasirazuba Afurika y'Iburasirazuba yavuyemo azamo SADC kuva SADC yaza babonye ko nta migati irimo aho kugira ngo bahabwe ibiganiro ahubwo bateguye kubarasa kuva icyo gihe rero bahise bafata icyemezo cy'uko bagomba kurwana bagafata ibice bitandukanye n'uyu munsi bagifata icyo ntekereza rero ni uko igitutu cy'amahanga gishobora kuba kiti kuri Perezida Tshisekedi nk'uko bagenzi banjye babivugaga mu by'ukuri rero mu gihe kiri imbere icyo mbona ni uko amahanga ashobora gucana umuriro kuri Perezida Tshisekedi urabona yuko iyi ntambara abaturage barimo kugwamo cyane ese gatoya mu masegonda makeya ibyo twumvaga ko hari abaturage ngo barimo bava muri izo nkambi bakihungira bakajya mu bice M23 ifite ko bizera ko ari byo ngo bifite umutekano byo nibyo ya nicyo M23 uri ya perezida wayo Bertrand Bisimwa aherutse gutangaza bwabwira yuko abari mu nkambi bose bagomba gutaha bashyize n'imodoka zigomba kubafasha gutaha ziri kuri Transantene nano Kibumba akaza n'izindi ziri Kimoka ni muri Axe ya Masisi akaza n'izindi zigomba hari abatashye se wenda ngo dusoreza maisha hari abatashye biragoye cyane biragoye kuko izi mpunzi zamaze kuba ingwate nugerageza kuva mu nkambi bamubaza iyo ari kwerekeza babona afite tentative yo kuba agiye gutaha agafunga maisha ubwo se ntitwagushimira maisha Patrick umunyamakuru ukurikirana ibera hari hakurya muri Congo kandi koko arabizi Ladislas mu minota nsigaranye ngiye kwibasaranganya ngira ngo ni itandatu reka nguhemo itatu u Rwanda mu itangazo basubiza Amerika bavuze bati tuzarinda ubusugire bw'igihugu cyacu ibyo nibisanzwe bivugwa ariko nanone y'umuturanye ndinda gukoresha umugano usanzwe y'umuturanye afite ibibazo ubwo nawe ugira uko witegura ubwo ibyo biraba no mu gihe u Rwanda rwitegura igikorwa kinini cy'amatora y'umukuru w'igihugu n'ay'abadepite ese abantu bashobora kwituriza ibera muri Congo na perezida wavuga ngo tuzatera u Rwanda wamaze guhura n'abatifuriza neza u Rwanda bakavuga tuzatera ibyo bintu urumva ntacyo bizahungabanya reka mvuge ngo kuba hari abatifuriza u Rwanda ineza cyane cyane mu bihe tugiye kujyamo by'amatora uravuga ibihe by'amatora ariko buriya dufite na gahunda ikomeye yo kwibohora ku nshuro ya 30 kwiziza ku nshuro ya 30 umunsi mukuru wo kwibohora ni gahunda ziremereye igihugu kigiye kujyamo ariko ibyo ngibyo wakwibaza uti abanyarwanda batuze nk'umusesenguzi navuga ngo abanyarwanda dutuze ariko nidutuza twe kudamarara gutuza no kudamarara biratandukanye dutuze kubera yuko yenda abadukurikiye abenshi nkuko na nyakubahwa perezida wa repubulika yabivuze kandi n'imibare irabigaragaza abageze kuri 65% ku ijana by'abanyarwanda bafite imyaka itarenze 30 ni ukuvuga ngo abo ngabo ndabaruta nibura mu myaka ariko iyo myaka yose nibura mfite ibyo nabonye icyo nabonye mu rugendo rw'imyaka 30 ariko nabwo ntibakangwe n'ibitumbaraye nibyo nashaka kuvuga muri iyi myaka 30 ishize nabonye ubushobozi bw'ingabo z'u Rwanda nabonye n'ubushobozi bw'abayobozi bacu abanyarwanda gutuza ndumva ari inshingano dufite igihe tugifite perezida Kagame tukagera n'ingabo z'u Rwanda n'inzego z'umutekano zacu ariko navuga ngo dutuza ariko twe kudamarara ngo twirare kubera yuko iyo ku marembo hari umwanzi hari abandi barimo gucura imigambi mibi uryamye ukadamara bafite ikibazo gikomeye ni ukuvuga ngo aba bose aba badukwifurize nabi bashaka kudurumbanya izi gahunda zikomeye turimo gutegura ni umwanya wo kwiyubaka imbere tukavuga ngo ibidumbaraye byo hanze nibikomeze bidumbarare hari udushinge cyangwa se hari iki gishobora gukemura icyo kibazo ariko ibyo ari byo byose natwe dukomeze twiyubake kugira ngo ubumwe bwacu mu gihugu imbere nitubasha kubwubaka ibidumbaraye byo hanze n'induru zivuga ntabwo zizatubuza gutera imbere Honorable Fode Wizeyimana iriya ntambara yo muri Congo bayita intambara y'amabuye abantu benshi bakunda kwiyita intambara y'amabuye ko hari abantu bashaka ubutunzi bwa Congo
ariko amugani umuturanyi ntaho azajya urebye uko ibintu byose byakomeje kuzamuka abantu bibwira ko hari ikizagerwaho bikageraho abantu bakumvikana amahoro agagaruka muri kirya gihugu ariko ibintu harushaho kujya irudubi muri iyo situation u Rwanda n'abanyarwanda bakifata bate bo nyenyera ngo tu burabanya politike tu sesengura dufite ibyo tubona dufite n'inzego z'umutekano zitureberera zikuriwe na commander in chief ko navuga ariko hari icyizere yatanze kandi yewe nzi yuko icyizere yagiye aha abanyarwanda imvugo yabaye nabanga igihe cyose imvugo yagiye ibingiro ariko nkuko yabivuze yigeze kuvuga ati muryame musinzire ariko kuryama ya mugenzi wanjye avuze kudamarara ariko kuryama no kuryamira biratandukanye ntabwo twaryamira ikigaragara nuko mu baturanyi hari impamvu bamaze kuziyemerera icyangombwa kugeza ubu no muri izo ngendo wahoze uvuga zose yagiyemo presence ya FDLR muri Congo izakomeza kuba menace ku mutekano w'u Rwanda Rwanda rero rugomba guhora rurikanuye ariko hagataho ntibibuza abantu gukora ibyo bikorera ejo bundi nari Rubavu ngera hafi y'umupaka ndeba abaturage baho bajya bavuga bati twumva ibintu bisakuriza hakurya iyo ngiyo ariko ucuruza aracuruza ukora ibyo ashaka gukora wese arabikora ariko nkuko nabikubwiye umuntu wagiye agahuruza ibihugu byose agahuruza iriya mitwe yose yitwaje intwaro akagerageza gukora akaduruvaya akamilitariza igihugu cyose intambara ikamunanira yumvise ngo na Burkina Faso yamwemereye ingabo mwabyeze ibyo byose rero yagombye kubona aho kwicara ngo uganire n'umwana wawe ukajya guhuruza uti hari icyana cyananiye iki kirara ukajya guhamagara abantu ibihugu by'amahanga ngo bize kugufasha guhangana n'abaturage bawe Kisekedi yagombye kubona ko igisubizo kitazava mu ntambara kuko facts ibyo tubona imbere yacu biragaragara ko intambara atayishoboye ko nta niyo azashobora akwiye rero kuba yubuka inzira y'ibiganiro kuko abantu barakomeza kuvuga ngo processes ya Rwanda na Nairobi ariko muzafate Rwanda na Nairobi murebe ibirimo nta solution militaire iri muri Rwanda iri no muri Nairobi nayo ariko aravuga ngo l'option militaire toujours là ngo ariko ngo reka mbanze ngerageze so ntabwo rero washyira akaboko kamwe mu kuganira ngo kandi kaboko gashyire mu ntambara hanyuma ikindi kibazo cya kabiri uvuge ngo M23 ngugizwe n'abantu batarenga 500 ngo mu Rwanda none se arashaka kuganira nande oya no vuga niko Kiev de arashaka ikibazo no kibazo cyo kuvuga ngo arashaka kuganira nande kuko ikibazo we akwiye kuganira nande we yavuze ko ashaka guhura na president w'u Rwanda akamutuka akwiye kuganira na M23 kuko niyo bafite kandi avuga ko ashaka gutukana no gutukana ntabwo umwanya wo gutukana hari ari icyangombwa cyo nuko nakomeza guri intwaro kuko intwaro y'M23 ikoresha ni uzigura ni uzigura bakazi mwambura yes ni uzigura bakazi mwambura uriya nubwo avuga ngo ntashaka guhura nawe mu 23 ati ni impura ndashaka guhura na Perezida Kagame kugira ngo mutuke hari abana bavuze ngo Perezida Tshisekedi nibajeyi ariko icyo nashaka kugarukaho ni kimwe ikibabaje nuko hari abantu twakabaye dufata nk'injijuruke nk'abanyabwenge nk'abantu bishoboye bajya kujya mu mukino nyandagaze nk'uwo nguwo Tshisekedi akavuga kiraha ni ukubite akabeshya bakabati nibyo byuvuga ngo uravuga ngo urashaka kuzahura n'umukuru w'igihugu mugenzi wawe ngo umutuke ubona umuntu uvuga ngo urashaka kuzahura na Perezida w'u Rwanda kugira ngo umutuke abandi bakamwakira ku meza nk'umukuru w'igihugu navuga ngo ni ibintu bibabaje ubu buryarya mpuzamahanga se hypocrisie diplomatique ikintu nabikubwiye hypocrisie diplomatique cher Felix cher Emmanuel ibyo nibyo Tshisekedi yavanye i Paris bamupfunyikiye kibiribiri ntacyo bizahindura ku bintu biri kuri tere kuko kugeza ubu ngubu nk'uko uriya musore yanabitubwiraga erega umujyi wa Goma uragoswe kandi impamvu ya M23 impamvu ya M23 wa buriyita ufata aba banyabo basha niho banyuza amabuye yabo ese ko bavuga ibyo bisasu byaguye mu nkambi ibyo bisasu bindi bafata bakaroha mu baturage ko ntawe ujya byamagana hari ikibazo cy'inyungu ikintu cyitwa inyungu buriya ni ikintu gikomeye muri ibi bya geopolitike tuba turimo kuvuga buriya hari abanyabubasha bemera yuko hari abaturage bamwe
bya bindi wa mugabo Jojo yavuze ngo ora ni mozari uko but sama ni mozari mo yuko dane ada kunyamaswa zose zirareshya kwa nyamaswa zimwe zirashya kurusha izindi hari abanyabubasha bavuga bati icyo gice cy'abaturage cyo ni mushaka mu kice ntabwo tuza kubivuga icyango mwa nuko tuza kubyambukira tukagera kubyo dushaka Honorable Vode twanzura mu masegonda nka 30 cyangwa umunota umwe twaganiriye kuri iki kibazo cyo muri Kongo twavuga amacenga mu bibazo bya Kongo twaduteruye cyane cyane kubisasu biherutse kuharaswa nanone twabonye wa usesenga uburyo amatangazo cicikanye n'uburyo uburayi bwifashe Amerika yo igahita iz Meme attention na African Union Musa Faki Mahamat wakanzura uti kigamije nawe yasohoye itangazo wabyanzura utero ushingiye kuri amatangazo kuri aya matangazo se aya matangazo n'ibyo ntacyo amatangazo yose ntacyo ahindura kuri situation iri kuri tere muri Congo nakubwiye ngo bahaye abanyamakuru ibyo bavuga bahatangaza makuru ibyo rya kwandika ariko nkuko nabikubwiye nta kintu kirimo aya matangazo ntacya hindura ku bintu tware dusanzwe tubona igisubizo cyari yakizaba ko Tshisekedi na leta ye bicara na M23 bakaganira ku bibazo byabo bakabikemura ariko solution militaire intambara ntaya zatsinda ashobora kuyitangiza ariko ntazo ko yarangiye murakoze Radisla Singenda Imana umusesenguzi w'ibihe byose turagushimiye nange ndabashimiye Honorable Vode Wizeye Imana urumusenateri ariko cyane cyane Rumusesenguzi wo ku rwego rw'isi umuhanga mu by'amateko wakoze cyane urakabije Maisha Patrick nawe wakurikiranye cyane cyane ibera muri abo baturanyi bacu bo muri Congo hari na benshi koko bavuga ururimi nk'urwo tuvuga rw'ikinyarwanda nawe wakoze cyane ku kiganiro duhaye